tubahaye ikaze kuri igihe spot ahanga turi ku hejuru y'inyubako ya CHIC ahari kubakwa indi y'imyidagaduro ndetse n'imikino y'akataraboneka yitwa Kigali Universe muko ubibona rwose ni inyubako y'imyidagaduro n'imikino izabirimo ibibuga byinshi bigiye bitandukanye ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye harimo amaresto bare harimo amashop atandukanye yo kuguramo amajezi birumvikana rero ni inyubako iri kubakwa n'umushoramari coach Gaere mu muzi muri 155 AM ndetse na Bruce Melody iyo ni lebo yabo y'ubuhanzi ariko nanone akaba ari umwe mu bashoramari cyangwa se mu bapartner ikipe ya basketball mu cyiciro cya mbere ni UGB birumvikana ko imyenda yayo niho bizajya muyigura n'ibindi byose byinshi reka rero tumwegere coach Gaere tumuhe ikaze hano kuri igihe abanze adusobanurire iby'iyi nyubako ibizaba birimo byose idonido rwose ahiduhe kuri iyi nyubako Kigali Universe ni a sports and entertainment complex. So ni kuvuga ngo ni ihuriro cyangwa se ni hub y'imikino n'imyidagaduro. Actually kikaba ari ikintu cya nakwita nka revolution kuko ntabwo ari ikintu gishyashya navuga nko muri East Africa kuko nta hantu nkizi aho nagiye. Kuko urumva ni ahantu dufite football, nawe murabona ibintu byose twagiye dukora ni version ya mini. Iyi ni mini foot, standard ntuza ya mini foot. Mvuga ngo aha ngaha dushobora kuzatubakina imikino ya gishuti, abantu bashaka gukora siporo. Ariko tukaba twanakorana na league. Kuko urabizi ko league za 5x5 zirahari, ariko ntabwo yari bwatangire mu Rwanda. Turateganya kuzitangira. Hari hari basket, ryaguru dufite indoor tennis, indoor golf. Ku ruhande tuzagira umukino byinshi twa pickleball. Tugira n'amagare yitwa e-bike. Amagare bashobora kuzamo bagasiganwa bareba muri screen. Kandi abasimulatinga n'ubundi ubuzima buza kuko ushyiramo umuhanda runaka abantu bagasiganwa. Hanyuma hejuru y'ibindi byose by'imikino harimo n'imikino noho yo kwishimisha nka za arcade, video games, hari bowling nanga ibagiwe. Hanyuma hakazaho restaurant, bar, iriya ni VIP lounge. Ni ihuriro ry'ibintu byose. Harimo n'amashop. Harimo n'amashop, zagura n'amashop ku rundi ruhande. Amashop, coffee shops, sports clothes shops. Zari amashop ajyanye n'ibintu bijyanye na sport. So we have nibaza ko ari ibyo niba nta kintu ibagiwe wenda ibindi nituza kuzenguruka murabibona igitekerezo ko cyaje navuga ko bivaho ku bintu nka bitatu icya mbere ni passion by'ubwanjye nkunda siporo kandi nkunda entertainment siporo actually nzi rwose dore ukuntu kera nigeze kugira ibyo byinshi cyane ngira ibibazo ku buryo ubu ngubu ngiye nkora siporo nka survive sinzi icyo ari cyo siporo abantu benshi baribaza coach Gaere ni iki kimumotiva kuri investisoma cyane ni iki kigumye gipushinga coach Gaere ubwo ndavuga wenda no kuri kubwira wenda rwa rubyiruko rukunda Bruce Melody mukunze kuba muri kumwe sometimes na uhantu nyine kuki turi kubona coach Gaere aguma yinvestisa buri munsi I would say navuga birango kumwe nini nakuza kumbwira kuva kare buriya nta muntu wakwinvestisa aya mafaranga ye yaba menshi cyangwa aya makeya ahantu abona hatari umutekano ahantu abona hatari polisi nziza ahantu abona hatari viziyo nziza si ibintu byose kuba bihari hari viziyo nziza ku ba investors ijyanye n'ibintu mbona nakora cyakora akaba ari umutekano hakaba of course hari n'uburyo gukora business bohereza abantu u Rwanda rwohereza umuinvestor wese ibyo bintu bituma bishobora kumotivitinga umuntu uwo ari wese kumvesitisa ibyo ni bimwe cya kabiri rwose hazamo no gukunda iwanyu ntibwo urumva umuntu wabaye hanze na ma main business iba iri hanze ariko nk'umuntu wese ukunda iwabo ntaruta iwanyu hari igihe bigira ukumva yuko nyine hari icyo waterera cyangwa se n'itafari washyiraho mu kuzamuka kw'igihugu cyawe cyane cyane ko ubu ngubu u Rwanda ntabwo uri cyo uko abanyarwanda gusa urabona maze mbwira abantu ukuntu aha ngaha abanyakenya abanyagana abanyinjiriya bose bo baraza gutangiza ama small businesses hano niho tutibagiwe n'abazungu turumva kuko barabona ibya bintu maze nkubwira u Rwanda rukora investors urumva rero abantu ntabwo badutanga iby'iwacu ufite uko bishoboka waza hanyuma tukarangiza no kuri icyo cya entertainment na sport
tubatugarutse rero ku rubyiruko hari abantu benshi bafite talents nkuba hariya muhari aha basket sina mwahabonye tuzaduha hostinga buri kwezi matches za box na matches za UFC uwo bana ni abantu bari talented bakoreze discipline ariko mutari muzi bitaya muvuga kubera ko nta platform bagize bate barafite noneho ubwo umuntu yakibaza murateganya ko by numbers noneho ishobora kuzuzura iyi complex ya Kigali Universe itwaye amafaranga angahe wenda nubwo ari estimation badufite nane vuzere muri RBA ariko ndivyo kuba kurabizi 1.5 million ariko ibyo kubaka bizamo imprevu cyangwa si ibintu tatiguye bishye cyane ubu ngubu nyinjira hari one of those cabinets zikoze iriya screen bambiye ngo zapfuye zapfuye gute mu gupakururwa ubwo urumva ibarinda amafaranga agiye kujya hari ibintu ntibirahuri hano birirwa bimeneka ibiti so mukubakaza mutuntu cyangwa mugasanga uko inzu wenda iteye amazi nazagira ngaha mu buryo bworoshye ni ukubaka ikigega kandi ugasanga mutangira ibyo ntabwo mwabipanze ariko ni ibintu bigenda mubona ko mugenda mugera se urumva ibintu bigenda cost zigenda zihinduka ariko estimation yari yungiye so phase one ni ibi byose mubona tukaba tuzayitangira ejo bundi nko mu kwita gutangira sosha kwa dutangiye hanyuma ikibazo cya nyuma hano tujye tubona ikiraro ku bantu baca hano mu mujyi niba ndabyita ikiraro sinzi ariko bavuga ko ari inzira iza hano niyo wadusobanura noneho dusoza in flyover urumva kuri yubatse ni flyover yari ni actually ni vision ya yubuze bwa CHIC which is was very very good to give mana nuza barabya provinga ubwo Kigali ubwo ngubiza bari ibintu byiza cyane urumva tubiza dufasha donc nkuko aparika hari aho kugira ngo ucemo hangaha kandi umeze kuri inzira ibizi n'iki ushobora guparika ugaca hejuru ukazaga ubutumwa rero kuba customer cyangwa se kuba kiriya wawe wenda b'iminsi za n'abantu bateganya kuzaza gukonsoma serivisi za hano ubutumwa nshaka kuba rero bwiza cyane kandi mbuha n'abandi bantu bose batureba cyane cyane urubyiruko abantu bazi bino kubasha gukora kandi bafite customer service please nibashaka ukuntu bari mu bicinga uta pana vraiment ngo badiminge je Instagram yanjye ntabwo kuri na Instagram yanjye ntabwo nso ntabwo nyigiso but bari ukuntu bazabicinga uta bari ukuntu babona akazi umva impamvu hano tuzaba very strict with customer service ndu muntu vraiment utishimira customer service abanyarwanda dufite umuco wacu usanga umuntu ararakaye usanga umuntu yishimye usanga niba ufite ibibazo mu rugo bizana ku mukiriya sinumva ikintu nk'iki kizaba very very strict uzi ujye ubona customer service abanyarwanda wari nziza muri rusange oya ni muto umuntu wabaye ukabikuzana kandi uhora umukiriya hano tuzashyira suggestion box cyangwa se akabox k'ibitekerezo ujye uzajya ukisomera buri munsi niba hari umuserivi ugufashe nabi uzamubwira wandike izina rye umushyiremo umaze ajya ahabwa training ikazi ngiyo inyubako turayitembereye nuko nguko byose ndatekereza coach Gaere nyirayo n'ubundi birumvikana yabisobanuye byose uko bimeze hanyuma reka twebwe dusoreze hano nakubwira nti tuzagaruke twongere duhure mu kwa gatanu ubwo iyi fase ya mbere nk'uko yabisobanuye ugomba kuba itashywe ubwo ndavuga ibibuga bya basket bya minifutu ndetse n'aya mashopu yandi atandukanye resto bar ibi byose mu kwezi kwa gatanu gutangira nibwo biteganyijwe yuko bizafungurwa ni mu gihe fase ya kabiri izaba irimo gym n'indi mikino izaba yiyongeremo nayo ari mu kwa karindwi igihe sport hose turahababera igihe rwose rabisiko ntacyo mwatuburana reka tuzongere duhure icyo gihe ciao ciao.